Buriya muri ino si ikintu gifite ibyaha nibyo biri imbere kurenza iterambere. Utari ntazo wabaho ni ukurya ibyaha, ibindi umuntu akabihara Imana. Ariko reka nkubaze. Eh? Waba uzi umukobwa wamuteye inda akaza hano kwa papa? Wa mukobwa bita Anje, si umuzi w'umukire umwe w'umunyamafaranga? Anje nyine ni Hey. we chéri wanjye. Ni we chéri wawe. Ejo bundi namusanze muri ka kabari ko kwa Nasifora ari haryamye. Anje, Anje, urankunda, urankunda, ndumva nisemera we, urankunda. Iyo disi, wongera ufate gake. Yo, urankunda. Yo, Anje, nanjye ndagukunda. Yego. N'utuguru twanjye. Yego. Eh. Ese mwana, bimeze bite? Urimo urajya ngo urimo uragenda? N'undi ndi kugenda. Urimo urajya he? Yegura na chéri wawe. Chéri wawe? Umwana mutoya nkawe? Gusa uriya ndi umwana muto ku buryo natajya guhura na chéri wawe. Nta n'icupa banguriye. Icupa? Wowe uracyasaba icupa kuko? Ndacyarisaba. Ese wagira ngo nzasabe iki? Nzasabe umurima natazabona se? Gusa urasaba icupa koko sha, abantu mukunda inzoga nabo mwararushye. Ayagiye ngo bakunywa icupa kunywa umukobwa wanjye. Njye rero ngiye guhura na chéri wawe. Kandi wacana ugiye kumbera indaya nka nyoko. Ntabwo nyoko wenda nka mama, ahubwo ngiye ndigendera. Baba we, umugore ambereye ikirumbo n'umwana ambereye ikirumbo. Sha, reka nigendere. Reka ye. Petit frère, petit frère. Yo, ariko nawe wabyutse wibereye ku mbuga nkoranyambaga. Ariko usigaye ureba ukabona ndeba mu mutwe uri muremure ukagira ngo ndushe ubwenge. Ugiye he? Ubwo bose bagiye kwirebera ibyana, mwana. Ugiye kwirebera Bagiye ibyana? kwirebera ibyana kabisa. Ariko murabura gukora shahu mwiteze imbere, muhinduke mugure imyambaro, mube abasirimu, ariko ngo ugiye kureba ibyana. Ejo icyo uzatera inda? Bareka mubwize ukuri, garafure, buriya ikintu utazi, buriya muri ino si ikintu gifite ibyaha nibyo biri imbere kurenza iterambere. Utari ntazo wabaho ni ukurya ibyaha, ibindi umuntu akabihara Imana. Ariko reka nkubaze. Eh? Waba uzi umukobwa wamuteye inda akaza hano kwa papa, yamenye papa ko akwanikira buri munsi? Ntabwo yazigera agusekera n'umunsi wa rimwe, yagukubita akagutonyora. Akazi yaba nkubita yego se, ubwo yaba agize amahirwe abona nanjye mbaye umuntu w'umugabo, natikuye umuntu ngo ngarajya ngo kubibane ngo byo kunkubita. Iryo Agize amahirwe- bomora. Eh? Iryo bomora, iryo tikura. Kandi mbona papa yarabyaye mbwa muri, kuki wowe udatikura abantu? Uzi ko waba ufite nk'abana batatu. Zubaka amafaranga, abakobwa bazizana. Reka nkubwize ukuri, naje ufite morale. Yego. Noneho sinaguheruka. Reka papa atari cyambangamiye. Neza neza sha, ukuntu nari nkukumbuye. Nawe wari nkumbuye kundusha. Cyane. Nanjye rero nkukumbuye cyane maze. Sha mwana, ase tuvugishe ukuri, ariko ni njye njyenyine ukunda? Nakubeshye, wowe nasiriye. Aha sha baby, njyewe rero ibintu by'abakobwa b'iki gihe ushobora kumbeshya nkazagufata kandi. Si baby, nakubeshya kuko. Oya, njyewe urabizi ndagukunda byatangiye pe, sibyo? Ntabwo nakubeshya. Baby, nawe Ariko njye ndagukunda. nsanzwe nzana n'ibintu by'uburyarya n'uburyo nkunda sha, ntabwo uhitamo. Baby, nawe ndagukunda. Byadanje nonse wari ugiye kumbwira gake. Nawe nkukumbuye. Petit. Amafaranga, ngiye kamubwiza ukuri, mwino minsi nta mukobwa afite, ariko ngiye ntabwo nabaho ngiye nafite umukunzi, ni ibintu bitanabaho ubu, ibintu bitanabaho. Nyamara umuhana avayo, umuhana ajyayo. Umva garafure, kandi igenda ubwo turi kumwe ntari. Eke, nta kibazo, igendera. Ntari. Ah, papa yararumbije rero. Petit frère ndusha imyaka 5 akaba yirukanka mu bakobwa buri munsi, mu gitondo, saa sita, nimugoroba, ni nta kandi kazi agira. Baburetse, ibi bintu bizagira iherezo kandi. Nibyo wampamagariye cyane, nanjye nari mukumbuye cyane ariko. Nta nubwo naherutse kukubona maze. Cyane. None rero baby, njyewe rero nubwo nanze kwica gahunda, nanjye mu kazi ka danger. Uri mu kahe kazi, baby? Wowe urabiyobewe, akazi umuntu aba yiriwemo. Baby, ntabwo nkazi kazi warimo. Nyine ntabwo kazi, ubwo se n'akazi usanzwe nkora nta nakoze. Nyine ngiye kujyana. Yo kugenda, nta kibazo, ubwo urampamagara kuri Cyane, ndabizi abakiriya baba bambanye iyi, ndaza kukubigisha telefone kandi uzapange umunsi uzafite gahunda, ufite umunsi uhagije, tuganire sisi iwawe. Baby, nzawushaka. Cyaho rero reka tugende. Yampaye inkaruhuza ndekwe, turashize. Reka ye. Mwari muri aho? Turi aho, biragenda. Biracamo rwose. Biragenda kabisa. None se wavuye kuri smart wagiye kuri matushi? Aha nigire kuri matushi, nasanze smart nkosoma bitewe n'ibimega, ibintu by'inuze. Ibintu by'ibimega nanjye ejo nararuriye. Wararuriye? Nararunywereye ejo bundi. Nta mwana, ubukene rega buba bwageze ha hantu mwana, buriye uburiri rega. Isi none urayibona kwa 11 n'ibibazo. Ariko si ubundi mwana, kuko 11 kuki gukunda gukara? Kuki Imana itaguha intego gushyire wenda mukundi? Ujyana mugani ivuga ati twebwe reka tugukubite mu kwa mbere. Hanyuma kwa mbere kukaza mu kwa 11. Ukaza kwa 11. Ako kantu ko mwana. Ahubwo ne mwana nje gukureba. Ubu nanjye ndimo ndihitira nigendera. Nari nje gukureba buriya rero. Ne mwana, ari boro urabizi twacinze. Twacinze boro nyinshi, ndabizi uri igisambo rwose. Eh, nanjye urabizi. None ko ino boro ntabwo ari ubusambo. Ako mwana, mfite igikuru cyanjye hari akikibwa jawe. Ibintu byo gutereta nicyo kibyo. Cya gikuru cyawe cyabaye ikibwa gute kuko nabonaga ari umugabo? Buriya ni ukubona rukuze gutyo. Nta mugabo ntabwo. Ahubwo ni urumva ndashaka ko ndashaka hari icyo nashaka gutera. Icyo nashaka gutereta cya Anje. Cya Anje, cya Anje. Kugitereta. Urwanga ko ushobora kwica. Nanjye ndashaka ko dukorana deal nini. Bakoze. Nese dukorana deal twica umuntu? Oya, ntabwo ari kumwica. Icyo ushaka ko dukora urumva. Nawe ujya ubona umukuru mwana. Ndabyumva, ndi mukuru. Mukuru urabizi dukorana boro nyinshi. Ndashaka ko ufasha nawe nk'umuntu w'umudamu. Tugasimbura cyanje tukagitwara. Oya, ntabwo ari kumutwara. Wanjye kandi nawe rero buriya ibintu byo kwiba byakwirobanitse mu Oya, nanjye mutwe. ibintu byo kugira ndabizi. Noneho ndashaka ko ugiye ugenda ukajya kuri rwakakono. Ukamubwira ukuntu Anje ari imbwa, ndashaka ko tubateranya njye Anje nkamwegukana mwana. Mwamubwira ukuntu Anje ari imbwa? Oya, Anje ukamubwira ukuntu ne ari indaya, ibintu nk'ibyo. Noneho ngenda ajya kwa wowe urajya kwa rwakakono. Nawe ujye kwa Anje. Eh, noneho cya Anje mwahise nyegukana. Kandi ntabwo n'akantu urabizi. Wagura nk'akantu ka bingahe ngenze mpite nkwereka umuti ukuntu tugiye Kuko bizi ko twe turi amaniga. Ariko hazana na saboro. Wazana aho bikunze. Cyane nkaguha ati mukubomora tukabomora. Oya, nta kibazo, ahubwo wowe ngiye gushyiramo umunyu mvuge n'ibitabaho. Ndakwizeye. Iyi ntaribi wowe ugiye ndaza kukubwira icyavuyemo. Reka nikubite kwa Anje. Ujya kwa Gagakoro. Ntaribi rwose, uzambwirwa icyavuyemo. Ntaribi urandabura. Muraho, muraho, muraho. Muraho muvandi. Muvandi, muraho neza? Muraho rwose. Ese kutakiza muri répétition byagenze bite sha? Cyaka wowe akazi mba nahugiye mu kazi we. Numvise amakuru ngo usigaye ari umucuruzi, ngo hatari, ngo usigaye ufite iduka rya kabutimba. Cyamba ndi gushaka ifunguro pe. Ariko sha, abantu murimo murakira pe, uzi ko iyo ushyize amaboko hasi ugakora n'Imana nayo iguha umugisha. Cyaka buriya nawe uzaza ukora bizaza. Oya, nanjye bizaza, nubwo abantu banyita umukene, Imana yampaye isezerano yuko ngo nubwo mbikora bikanga ariko igihe kimwe bizasohora. Wowe jya wizera bizasohora. Oya, ndizera, buriya ndizera sha. Gusa ariko mwana wa muvandimwe we, umva gusa wumve ko nkuzaniye inkuru itari nziza, nkuzaniye inkuru itari nziza pe. Mwese muvandi, byagenze iki mwana? Gusa nyine nubone ngo niko natereye agati mu ryinyo, dore nanagakuyemo. Ariko reka nkubwire, rubanda muzi gutereta. Surprise, motherfucker. Mutereta, mutereta, nzaba numva ejo bundi warize indahe kandi zitari izawe. Cyaka byagenze gute? Wa mukobwa bita Anje, si umuzi w'umukire umwe w'umunyamafaranga? Anje nyine ni Hey. chéri wawe. Ni we chéri wawe. Ejo bundi namusanze muri ka kabari ko kwa Nasifora ari haryamye. Dore umuntu ari inkumbu. Eh, Anje. Mukomeye. Ukomeye. Muracyabaho? Uracyabaho. Yakoze akomona amashami. Mwabaga hehe koko kuri? Wabaga mu rugo. Mwabonye amafaranga, twebwe abantu nkatwe mutwicaho koko. Se twabicaye ukatumenya? Anje, ko twari inshuti koko. Ndwara ntuza no kunsura. Uzi ko natabimenye? Aha, nuko nyine. Nese ko nabatandawe ngo mpamagare ngo umbwire ko urwaye nze? Urabura se ko nkuhamagara ngo amafone yanjye irabuze. Uhora uvuga ariko shanza. He. Ese cyaka ko Anje atanywa inzoga? None ndabizi, yari yahageze gute nyine ko ibyo ngibyo ari byo bikwiye kwibaza. Baraza bakabihishamo bakabereka isura nziza kandi biyorosha uruhu rw'intama, kandi imbere ari amasega aryana agagoco we. Kandi mwana, mu kanya twari tumaze no guhura. Nyine nibyo nyine aje kukuyoberanya kugira ngo utazabimenya, ariko njye navuze ati ibi bintu ntabwo nabyihererana. Ndavuga ati reka nze mbikubwire, kuko ejo n'ejo bundi ejo utazareba indi itari iyawe rwagakoco. Musore rwose mwiza nubaha, kandi urabizi turi inshuti. Muvandi, urabizi ibya nyabyo. Ejo bundi noneho hari aho bamufatiye ngo yaraye mu nzu muri ghetto y'umusore. Ko bamajije kumbeshya ngo aranyemera bya danger ngo. Yo, abakobwa b'iki gihe ni amakuru ufite. Njyewe ubu ngubu nanjye abakobwa njye abakobwa uri kumva, cyakora afite umwana umwe nkunda, ariko uwo mwana nanjye ambwira akanyizera da. Ariko reka nkubwire, njyewe bimwe ibimenyetso bimwe by'uriya Anje natangiye kubibona pe, natangiye kubibona. Ejo bundi namusanze aryamanye n'amacupa mu muhanda. Turashize. Umuhanda rwose None. bamusambanira uku nirebera uku nguku. Ni uwo muca abo bajama. Bamusambanya dore ntabwo mbazi, ni ibisore bibiri gutya by'ibibogari byari bimuteruye gutya. Bankuye nk'umutima ntibihati. Rwagakoco se murakundana? Ibaba we, ubwo turageze n'ejo bundi twarahuye. Ariko akabi gaseko nk'akeza pe, reka nisakirwe kuko mfite umunwa wo Rwagakoco guseka. ko uri kumuseka? Rwagakoco. Eh, Ya papa, njye ntabwo nzi ko mugikundana pe. Kuko Rwagakoco asigaye ari indaya, afite uburaya. Ngo? Afite uburaya, umwe ngo uburaya. Kuki? Njye ahantu yanyemereje uburaya nta kintu butwaye pe. Uko natwe yenda twabugira bibaye ngombwa tubonye umuntu dutikura. Ariko uzi ko atikura agatikura n'inkecuru. Umuntu utinyuka umujyi wa imyaka 90. Rwagakoco chéri wanjye dukundana uri kuvuga ngo aryamana n'inkecuru? Ka gakecuru Tereza. Yari akavunnye umugongo, dore agati ku mugongo aho turi. Buriya bamufunga kuko ari mu nyecuru. Cyakora abantu bajyana ubuzima, umuntu ujya ku mukecuru ko mu musore. Basigaye ari indaya, ajya gusambana n'abakecuru. Ibikorwa byose byano muri karitsiye. We, ntabwo mbizi. Ndabizi wowe uri inshuti yanjye. Ntabwo nakubeshya man, n'undi wese wabyumva. Wenda nakwemera cyane pe. Ubu Wenda navuze ati mbyizeye. reka mbikugezeho hakiri kare, bitazabyara ibindi bindi, ugasanga bigukoreye ishyano, ugasanga urimo urarera abana batari abawe. Urabizi cyane, urakoze kundabura pe. Iyi ndakurabuye. Wowe tunajyane hariya. Buriya ngende n'umugabo. Amba se tunajyane hariya muri butike njye kukwereka. Ako kana ari ubundi nicyo nkwemerera. Ariko muri buri gihe uriya muhungu ni indaya imwe mbi. Ahubwo niba mugikundana ufite n'umutima wihanga, ntabwo se ntabwo waragusaba? Wapi, njye ntabwo aransaba ibyo bintu. Ubwo si ibyo ninjye twabikoraga? Sha, sinzi nabwo wasanga ari ukuyerutsa wenda gusa. Cyakora pe, inyecuru, abamama, abafite abagore, abapfakazi bose aratikura, ntabwo uri hariya pe. Umuntu ura ukuntu namwizeraga. Kandi ubwo yakubwira ko agukunda. Baba we. Yakora mufite aho mukundana, ikintu kimbaza ni kimwe: ubundi wanyangiye iki? Ko wanyangiye iki? Agasore keza ntacyo mbaye, yego nta mafaranga afite ariko nzayagira. Ubu niciye ikintu cyatumye wanga, ariko ntabwo nakongera kukwanga. Urankunda? Ubu nagukunze noneho. Anje, urankunda? Nagukunze. Yes we, mugo cyangwa amasha yo. Anje, urankunda? Urankunda? Ndumva nisemera we, urankunda? Yo disi, wongera ufate, ubone ufate gake. Yo, urankunda? Yo Anje, nanjye ndagukunda. Yego. N'utuguru twanjye. Yego. Noneho Anje, cyangwa uzi niba nkunda, tugende mu rugo tumwerekane papa. Mva. Tugende. Turabikora nk'akazi. Ah, Twagiye. tugende ahubwo. Natwe abana dukunda zirimo comedy.